Kwikubitiro habayeho kuyobya indege nicyo twavuga. Indege bitwawe kandi zinyuramo iba yateganyijwe kugira ngo igende muri iyo nzira bisaba kwishyira mu ikoranabuhanga ry'indege no kuyigaho. Kubera iki simbizi. Bitewe no kwinyuraguramo kw'abayobozi ba Malaysia, imiryango yaburiye ababo mu ndege yataye icyizere burundu. Ntimugende, dukeneye amakuru, ntimugende. Abakozi ba Malaysia Airline ntimunatekereze no kutuvugisha. Kwikubitiro iperereza ritangira, ikizwi neza nuko indege yahagurutse Kuala Lumpur idafite ikibazo na kimwe. Ko yakomeje umuhanda wayo nta nzitizi kandi ko mu minota 40 nyuma yo guhaguruka uburyo bwayo bw'itumanaho bwose bwahagaze nta mpamvu yumvikana. Guhereye aho niho abasirikari batangiye kwifashisha amashusho ya za radari zabo bemeza ko indege yasubiye inyuma. Nubwo bimeze gutya ariko byasabye gutegereza imyaka 4 kugira ngo raporo yemewe y'ubuyobozi itanga umwanzuro w'uko indege MH370 yashimuswe koko. Abakoze iperereza bahanaguye ibyaha ku bagenzi n'abapilote b'indege, ariko ntibahakana ko hataba hari undi muntu wagize uruhare mu gushimuta iyo ndege. Gusa ku bwa Florence Dochange uyu mwanzuro nta shingiro ufite. Uyu munyamakuru ntiyemera ko gusubira inyuma kw'iyo ndege muri ubwo buryo bishoboka. Il se trouve que dans le tout dernier rapport, ils ont fait des tas de tests. Muri raporo ya nyuma bakoze amagenzura menshi. Ku munota wa nyuma bagaruka bavuga uburyo uko gusubira inyuma byaba byarashobotse. Au B777. Mu kwemeza ko indege yasubiye inyuma koko, abanyamalaysia bashingira ku bimenyetso byagaragajwe na radari zabo za gisirikari. Ibyo bimenyetso niryo buye ry'ifatizo rya raporo yabo, ariko abantu bose ntibemera uko kuri kwabo. Et encore une fois, c'est des traces radar. N'ibyo bimenyetso bya radari bitagaragaza indege yariyo, ntabwo twakwizera ko ari ya ndege. Sous cet avion-là. Il y a certaines personnes qui, ayant regardé la... Hari abantu barebye inzira za radari zagaragaje ko iyo ndege yanyuzemo, batekereza ko zaba ari indege ebyiri. Iya mbere ikaba ari MH370, iya kabiri ikaba ari indi ndege. Deuxième, c'est un autre avion. Ku bwa Florence Dochange, indege ntigeze isubira inyuma. Iyi ndege yaba yararangije urugendo rwayo hejuru y'inyanja y'Ubushinwa izize impanuka. Gusa abayobozi ba Malaysia berekana ibimenyetso bya radari bigaragaza ko indege yakomeje urugendo rwayo. Mu gushimangira ko indege yasubiye inyuma koko, raporo yakozwe na Malaysia itanga ikimenyetso gitangaje. Telefone ngendanwa y'umupilote wa kabiri w'indege ngo yaba yaratoraguwe ku mwigimbakirwa wa Penang mu gihe indege yagenderaga ku butumburuke bwa metero 10,000 ndetse n'umuvuduko w'ibirometero 900 ku isaha. Yarihutaga kandi iri hejuru cyane ku buryo kubona iyo telefone bigoye. Hari indi mpamvu yo gushidikanya ku itoragurwa ry'iyo telefone. Bon, déjà, il y a 239. Mu ndege harimo abantu 239. Birumvikana harimo telefone zigera muri 200. Telefone y'umupilote hanutse, hari izindi telefone nk'icumi cyangwa 20 nazo zagombaga kumanuka. Aho nanone harimo ikibazo. Oh, il y a un problème. Ikibazo ariko wenda kitareba iperereza ryakozwe na leta ya Malaysia. Reka dukomeze gusesengura raporo y'iryo perereza. Ugendeye ku nzira radari zagaragaje iyo ndege yaba yaranyuze misubira inyuma, yari kuba yanyuze hejuru y'ibirindiro mpuzamahanga bya gisirikari bya Butterworth. Ibirindiro bya mbere bikomeye muri ako gace. Bihuriyeho ibihugu bya Malaysia, Australia, Ubwongereza, Nouvelle-Zélande na Singapore. Tariki 8 Werurwe 2014, Boeing 777 idashobora kwakira itumanaho iryo ari ryo ryose yari kuba yanyuze hejuru y'ibyo birindiro bya gisirikari. Byasobanuka gute ko abasirikari b'ibyo birindiro yabanyuzeho idashobora guhana amakuru nabo bakayireka igakomeza? Mu kiganiro kidasanzwe cyakozwe nyuma y'amezi 3 indege iburi birengero, Hishamuddin Hussein, Minisitiri w'Ingabo wa Malaysia, yasubije umunyamakuru wo muri Australia. Kubera iki ibyo birindiro bya gisirikari bitabonye iyo ndege? Uratekereza ko twagomba kuba twarayirashe? Ni wowe ubivuze, ntabwo ari njye. Ndakubaza ikibazo. Niba tutaragomba kuyirasa, kuki twari kohereza indege yo kuyihiga?
kugira ngo murebe aho ijya. Well, to see it going, you need a fighter for that. Ibyo bigasaba ko twohereza indi ndege. Uravuga uburyo igisirikare gikora, kandi iyo nyirasa wari kuba uwa mbere mu kubaza ngo bishoboka gute kurasa indege irimo abantu b'ibihugu 14, kimwe cya kabiri ari Abashinwa. Nari kuba ndi mu mazi abira. Half of them Chinese. I'll be in a worse position probably. Kuki yari kuraswa niba nta kibazo yari iteje? Abanyamerika bari kubikora. Iyi nseko bwayihatse iki? Uko biri kose iperereza ryakozwe na leta ryemeje ko iyi ndege nta kibazo yari iteje. Icyo abantu bibaza ariko ni gute babimenye kandi nta tumanaho nari mu indege yakiraga cyangwa ngo yohereze. Ikindi kintu giteye urujijo. Dusesengure nanone inzira indege MH370 yanyuzemo nk'uko bivugwa n'ubuyobozi. Indege yahagurutse i Kuala Lumpur saa 6:42 z'ijoro, nyuma y'iminota 40 uburyo bwayo bwose bw'itumanaho burahagarara. Aha turavuga ku byasohotse muri raporo yakozwe na leta ya Malaysia. Nyuma y'uko uburyo bwayo bw'itumanaho buhagaze, indege MH370 yaba yarasubiye inyuma yerekeza n'ubundi muri Malaysia. Gusa kugira ngo abashinzwe kugenzura indege batayibona, yaba yarabashije kugurukira hejuru y'umupaka wa Malaysia na Thailand. Hanyuma iguruka hejuru y'ibirindiro bya gisirikare bya Butterworth mbere y'uko ikomeza mu nkomane ya Malacca. Ok, on a les traces radar. Ntacyo dufite ingirwabimenyetso za radar za Malaysia. Ariko nanone niba indege yaranyuze muri izo nzira batubwira ko yanyuzemo, ntabwo hari kugaragara ibimenyetso bya radar za Malaysia gusa. Radar ntizigarukira ku mupaka. Ikindi kandi iyo ndege yagumye muri Malaysia gusa. Malaisie, cet avion. Ugendeye ku nzira iyo ndege yanyuzemo zivugwa muri raporo yakozwe na Malaysia, yagombye kuba yaragaragaye kenshi no ku zindi radari za gisirikare mu bihugu bya Vietnam, Thailand, Ubuhinde, Indonesia na Australia bihana imbibi na Malaysia. Ariko bitewe n'uko ibyo bihugu bitigeze bigira icyo bitangaza, igisigaye ni ugushyira icyizere kuri Malaysia. Comment se fait? Bishoboka gute ko ari Malaysia yavuga iti nabonye indege kabiri? L'avion. Ku bwa Jean Paul Troadec, ni ukwitondera amakuru yifashishwa mu gihe cy'iperereza. C'est toujours un peu délicat. Buri gihe biba bigoye iyo ushaka kwifashisha amakuru yatanzwe n'abasirikari ugiye gukora iperereza ku mpanuka ya gisivile. Un accident civil. Ce que je dis surtout, Icyo navuga nuko batigeze batwereka gihamya y'ayo makuru bifashishije. de ces données-là. Nanone ariko nta kindi gishoboka uretse kwizera ibyatangajwe na leta ya Malaysia. Turebe noneho ku bikorwa byakozwe hagamije gushakisha ibice by'iyo ndege. Byabanje gukorerwa mu nyanja y'Ubushinwa mu gihe cy'iminsi 5, nyuma biza guhagarikwa kuko nyuma yo kwemeza ko indege yasubiye inyuma, abayobozi ba Malaysia basanze itabiri muri iyo nyanja. Nyuma yo gutakaza igihe kinini, ibikorwa byo kwishakisha byakomereje mu nyanja ya Andaman. Ni ukuvuga mu gace ka nyuma aho radari za gisirikare zaba zarayibonye bwa nyuma. Alors ensuite, ce qui s'est passé, c'est Icyabaye nuko twabonye amakuru menshi avuye kuri radari, hanyuma tugira igitekerezo cyo gukoresha ibimenyetso byahererekanyijwe hagati ya satelite y'itumanaho ya Société Inmarsat. l'application de la société Inmarsat. Reka dufungura umuzingo mushya w'aya mateka adasanzwe. Inmarsat ni sosiyete y'Abongereza ifite satelite ziri mu birometero 36,000 hejuru y'ubutaka. Buri minota 60 satelite za Inmarsat zifata amakuru ya za gari ya moshi, amato ndetse n'indege by'abakiriya b'iyi sosiyete. Biba ari ukugenzura niba gari ya moshi, ubwato cyangwa indege bikiri mu bice byemerewe gukoreramo no kureba niba uburyo bwabyo bw'itumanaho bukora. Indege yohereza ikimenyetso cy'uko ihari bakunze kwita ping. Ku ndege ya MH370 ibyo bimenyetso ntibyashobokaga kuryohereza kuvuga ubwo buryo bw'itumanaho bwahagararaga igeze hejuru y'inyanja y'Ubushinwa. Igitangaje ni uko ibyo bimenyetso byari byarongeye koherezwa mu buryo butangaje igihe indege yasohokaga mu gice radari z'igisirikare cya Malaysia zigenzura. Byaba ari amahirwe. Uko biri kose byari saa 8:25 mu gitondo cya tariki 8 Werurwe 2014 ubwo satelite ya Inmarsat yakiraga ikimenyetso cya mbere cy'iyo ndege. Ibintu bishobora gusobanura ko uburyo bw'itumanaho hagati y'indege na satelite bwari bwongeye gukora 100%. Bon, c'est le problème de Ni ikibazo cy'ayo makuru. Ikindi nuko satelite za Inmarsat zitagenewe gukurikira indege.
nibyo koko ayo makuru ntabwo agaragaza igice indege iherereyemo. Donc ce qu'on a fait, c'est icyo twakoze no kwifashisha ibyo bimenyetso mu buryo bwihariye hier de ces signaux. nk'uko twabibonye ubusanzwe buri minota 60 satelite n'indege bitumanaho mu gihe cy'amasegonda make hagamijwe kureba niba indege ikiri mu gice itemerewe kurenga. Sosiyete Inmarsat igaragaza ko satelite yayo n'indege MH370 byahererekanyije amakuru inshuro 7. Hifashishijwe uburyo bw'imibare izo nshuro 7 z'ibiganiro zatumye abashushanya imirongo ihetamye. Et on sait aussi que la trajectoire de l'avion s'est interrompue. Tuzi ko inzira y'iyo ndege yaburiye ku murongo wa 7. Umurongo wa 7 ari nawo wa nyuma. Ibintu bishobora gusobanurwa no kuzimya moteri bitewe n'uko indege itari gifite amavuta. Moment-là, à court de carburant. Twibutse ko igihaguruka ku kibuga cya Kuala Lumpur, MH370 yari ifite kerosene yatuma iguruka mu gihe cy'amasaha 7 n'igice. Ni ukuvuga umurongo wa 7 uhera muri Kazakhstan kugeza mu nyanja y'Abahinde. Ni igice kinini cyane. Est-ce qu'on peut déduire Ese twavuga ko umurongo wose ari inzira indege yanyuze? Igisubizo ni oya, utiriwe ugira ibindi wibaza. complémentaire? Aba enjeniyeri ba Inmarsat batangiye gukora imibare ihuza amakuru menshi atandukanye. Kugira ngo bagere kure byabaye ngombwa ko basuzuma impamvu nyinshi. Urugero nko guhitamo inzira ijyanye n'umuvuduko ndetse n'ubutumburuke iyo ndege isanzwe igenderaho kugira ngo bibafashe guhuza imibare yabo n'ibimenyetso iyo ndege yohereje kuri satelite. Gisle Watrelos ariko yakemaza ibyo bitekerezo. Donc Inmarsat, en fonction de ça, a déduit... Inmarsat yagabanyije inzira zashakishirizwagamo iyi ndege yaba yaranyuzemo. Ariko mu kugabanya izo nzira hari ibyo bagendeyeho birimo kureba umuvuduko n'ubutumburuke. Hafashe umuvuduko n'ubutumburuke bidahinduka, ariko iyo urebye inzira y'iyi ndege n'uburyo ihindagurika, mbere ntabwo twabyemeraga. On a du mal à y croire quand même. Naha sosiyete Inmarsat yahereye itanga umwanzuro ko indege MH370 yaba yarasoreje urugendo rwayo mu majyepfo y'inyanja y'Abahinde. Minisitiri w'intebe wa Malaysia wubwe niwe watangarije aya makuru adasanzwe. Ahantu hanyuma yagaragaye ni hagati mu nyanja y'Abahinde mu burengerazuba bw'umujyi wa Perth. Ni ukuvuga ahantu hatazwi. Mu kugena ahantu ho gushakishiriza iyi ndege, Abanyamalaysia n'Abanya-Australia bahise bashingira gusa ku mwanzuro wa Inmarsat mu gihe n'ubundi Inmarsat muri raporo yayo yagaragaje ko yahereye ku gitekerezo kimwe mu bindi byinshi byashobokaga. Ce n'est pas une base axée. Ntabwo ari ikintu twashingiraho mu gukora ubushakashatsi ndetse no kugezaho abantu birengagiza izindi ngingo zose bakavuga ko iyo ndege ari aho bavuze iri. Que l'avion est là où on dit qu'il est. Niba Abanya-Australia baragize icyo gitekerezo, byari binakenewe ko bagira n'igitekerezo kiganisha ku kugabanya ahantu ho gushakishiriza. Ariko ni igitekerezo kiri aho gusa. Ni nk'umuntu wataye imfunguzo ze nijoro akajya kuzishakira munsi y'itara, atari uko azi neza ko ziri munsi y'iryo tara, ahubwo kubera ko atekereza ko ariho yazibona kuko hari urumuri. Où elle a des chances de le trouver parce que c'est éclairé. Amahirwe yo kubona iyo ndege yari umukino w'amahirwe ku Banya-Australia n'abafatanyabikorwa babo. Kubirebana na Inmarsat, inzobere zimwe zitekereza ko iyi sosiyete itavuga ukuri kose ku bijyanye n'ibimenyetso n'andi makuru yahererekanyijwe hagati y'iyi ndege na satelite yabo. Un ancien employé d'Inmarsat m'a dit Uwahoze ari umukozi wa Inmarsat yarambwiye muri icyo gihe ko indege zose Inmarsat yagenzuraga baba bashobora kumenya aho ziri buri gihe. à tout moment. Kubera iki indege MH370 yo batabashije kuyibona. Turi tariki 24 Werurwe 2014. Hashize iminsi 16 indege iburiwe irengero. Nyuma y'amakuru avuguruzanya, leta ya Malaysia yatangaje ko hari hamaze kumenyekana ahantu hashya ho gushakishiriza ibisigazwa by'iyi ndege mu nyanja y'Abahinde, hagamijwe gusobanukirwa ibyabaye kuri iyi ndege, ariko nanone no gufasha imiryango y'ababuze abayo kubunamira. Dès qu'on a eu cette piste, Tumaze kubona ibyo bimenyetso bya Inmarsat, gushakisha byatangiye hifashishijwe indege. les recherches ont commencé par avion, évidemment. Ako gace kari ku birometero 2000 uvuye ku nkombe za Australia. Ubwo indege yawerurwaga irengero tariki 8 Werurwe, inyanja yarimo imihengeri n'imivumba myinshi ya metero hagati y'3 n'enye.
niba indege yaragerageje kugwa mu nyanja mu buryo bw'ubutabazi bwihuta yaba yaragize ikibazo gikomeye kubera iyo mivumba y'amazi. Gihamya ni urugero rw'indege ya Ethiopian Airlines yagerageje kugwa ku nyanja mu mwaka wa 1996. Inyanja yari ituje, ariko iyo mpanuka yahitanye abantu 125 mu 175 bari bayirimo. Ahantu ho gushakishiriza MH370 hageraga mu birometero 4,000. Uretse indege, satelite z'Abafaransa, Abanyamerika n'Abashinwa zagiye gutanga ubufasha zihagarara hejuru y'ako gace. Mu kanya gato hagaragaye amashusho menshi. Il y a eu des débris. Hari ibice, ese byari ibice by'indege ntibishoboka. Amato yoherejwe ahagaragaye ibyo bice ariko ntiyagira icyo ageraho. C'est totalement. Ni ibintu bidasanzwe ko batarabonye ibice by'indege bireremba hejuru y'amazi. Byigeze bibaho mu mateka y'indege. Bashobora kutubwira ngo byatewe n'umuhengeri Air Asia yaguye sinibuka mu mezi 6 nyuma mu muhengeri ukomeye. Habonye ibisigazwa byayo nta kibazo. Le vol par Rio. Indege yagiye Rio kandi ibisigazwa byayo biboneka mu minsi 6, ariko hariya nta kintu cy'iyo ndege kireremba bigeze babona. Un débris flottant. Uretse ibisigazwa by'indege, icyo bashakishaga cyane ni udusanduku tw'umukara tw'iyo ndege. Ni tubiri. Akambere gafata kakanabika amajwi y'ibiganiro byose, akakabiri kakabika amakuru yose ajyanye n'urugendo. Utwo dusanduku tw'umukara ni ingenzi, ni natwo dushobora gutanga amakuru yizewe ku buryo impanuka yagenze. Buri gasanduku k'umukara kaba karimo agakoresho k'ikoranabuhanga bita pinger gatanga ibimenyetso by'amajwi bituma abantu bashobora kubona agasanduku. Ayo majwi kayasohora buri segonda ku murongo cyangwa frequency izwi. Ako gapinger gashobora kumara iminsi 30 kagikora nyuma y'impanuka. Amato afite uburyo bw'ikoranabuhanga rihambaye mu kumva amajwi y'ako gapinger yashyizweho kugira ngo afashe mu gushaka utwo dusanduku tw'umukara. Byari ugushaka ibimenyetso by'amajwi abiri kuko n'udusanduku ari tubiri. On sait qu'un des pingers ne devait Tuzi ko agapinger katari kuba kagikora kuko kari kararengeje igihe kagomba kumara kandi nyuma yo kwangirika ntikigeze gasanwa n'ikompanyi y'indege. par la compagnie aérienne. Amahirwe make cyangwa kudashobora. Uko biri kose kubera igihe cyari gishize hari amahirwe make cyane yo kubona utwo dusanduku tw'umukara. Wibuke ko kugira ngo umenye aho turi bisaba gukoresha ikoranabuhanga rihambaye. Australia n'Ubushinwa nibyo byari biri kudushakisha, ariko kubona amato akwiye ndetse no kugenzura ako gace kose byafashe igihe kinini. Si vous arrivez Ugeze ku byumweru bitatu nta gihe kinini usigaje kugira ngo ubashe kubona izo pinger. pinger. Amato yageze aho yagombaga gushakishiriza pinger zisigaje iminsi 3 yonyine ngo zibe zitagishobora gukora. Ku bwa Jean Paul Troadec wayoboye ibikorwa by'iperereza no gushakisha ibisigazwa by'indege zitandukanye, amahirwe yo kubona izo pinger yari hafi ya ntayo. Et ça aurait été un miracle. Byari kuba ari igitangaza cyangwa igikorwa kirimo amahirwe make cyane yo kubona izo pinger muri icyo gihe. À ce moment-là. Gusa bamwe bizera ibitangaza. Gihamya y'ibi nuko Abashinwa baje no gutangaza ko bumvise ibyo bimenyetso by'amajwi. Ils savent que. Barabizi ko udusanduku tw'umukara dutanga amakuru mu gihe cy'ukwezi kumwe. Ku munsi wa 28 ayo mato abiri aravuga ngo twumvise urusaku, ni byiza twabonye udusanduku tw'umukara. Savoir qu'il y avait un bateau chinois et un bateau australien. Bateau chinois qui cherchait un bruit. Ubwato bw'Abashinwa bushaka iryo jwi, mwihangane ntabwo numvise iryo jwi, murabyumva, barashaka ijwi ariko ntaryo bumva. Ubwato bw'Abanya-Australia bwo byari ibindi. Ubwato bwafashe ukwezi bugaruka butubwira ngo ntabwo yari frequency nyayo, byari ijwi ryavaga n'ubundi mu bwato bwacu. Ukwezi kose kugira ngo batubwire ibyo. Badufata nka munyihanganire, badufata nk'ibigoryi. On nous prend pour des imbéciles. Les spécialistes. Inzobere zari zizi neza ko frequency zumvise atari kubi ya pinger. Nyamara Abanya-Australia batangiye gukwirakwiza amakuru twabonye pinger n'ibindi. Ntabwo byari gushoboka. Donc oui, on nous ment là. Utwo dupinger twari twarapfuye, ariko udusanduku tw'umukara nyirizina dushobora gukoreshwa na nyuma y'imyaka myinshi. Biracyari ngombwa kudushaka. Igisubizo cyari gisigaye ni ukohereza ubwato bugendera munsi y'amazi bugashakisha metero kuri metero. Ni nko kujugunya urushinge muri stade ya Wembley bakagusaba kurushakisha. Mu gihe cy'imyaka 3 Abanya-Australia bakomeje gushakisha ndetse banashoramo ingingo y'imari nini. Babashije gushakisha kuri kilometero kari 120 bakoresheje miliyoni 130 z'amayero kandi ntibagira icyo bageraho. Sosiyete y'Abanyamerika Ocean Infinity nayo yasabye leta ya Malaysia gukomeza gushakisha iyo ndege,
ariko iyo sosiyete ikaba yatanga inkunga ari uko hari ikintu gifatika babonye. Dushobora gushakisha kuri kilometero kari 120 ku munsi. Nanone ariko nta kintu gifatika bagezeho. Qu'est-ce que ça veut dire pour moi ça? Ibi bishatse kuvuga iki? Kuri nge bishatse kuvuga ikintu kimwe, nuko atari impanuka yabereye. Icyo bishatse kuvuga. On a découvert un certain nombre d'épaves de voiliers qui avaient coulé. Bavumbuye ibisigazwa by'amato yari yararohamye mu gihe cy'ibinyejana, amwe muri yashobora no kwifashishwa mu kwiga ku buzima bw'abantu ba kera. Ese haba harabayeho ubuvumbuzi mu bijyanye n'amabuye y'agaciro? Ibyo simbizi. D'exploitation minière, ça je ne le sais pas. Mais effectivement, c'est pas perdu pour tout le monde. Nibyo ntabwo byabaye igihombo kuri bose. Ni byiza kumenya ibiri munsi y'inyanja, na cyane ko muri iki gihe abantu bakora ubuvumbuzi mu bya petrole mu nyanja, ibintu nk'ibyo. Et choses comme ça. Ubushakashatsi bugamije gushaka petrole ni igitekerezo benshi bahuriraho. Ibyo byasobanura impamvu bahisemo kujya gushakira iyo ndege muri ako gace. Wibuke ko kari karatoranyijwe nyuma yo kwizera buhumyi amakuru yari amaze gutangwa na sosiyete ya Inmarsat. Donc encore une fois, Nongeye kuvuga ntiwasanga ari ikibazo cy'amakuru yatanzwe. quand même. Ugendeye ku myanzuro ya raporo yakozwe na leta ya Malaysia, MH370 yaba yarangirikiye mu majyepfo y'inyanja y'Ubuhinde ahantu hatazwi. Tariki 30 Nyakanga 2015, ni ukuvuga iminsi 500 nyuma y'izimira ry'amayobera ry'iyo ndege, havumbuye ikindi kintu cyongeye kugarura icyizere cyo kubona ibisigazwa bya MH370. Mu ntera y'ibirometero 8,000 uvuye aho bivuga ko indege yaguye, hari igice cyavumbuye ku nkombe z'ikirwa cya Réunion. Cyari igice cy'ibaba ry'iburyo ry'indege ya Boeing, cyapimaga metero 2 n'igice kuri metero 125. Ariko bishoboka gute ko icyo gice cyaba cyaragenze kuri iyo ntera yose? Seuls les morceaux les plus lourds vont couler immédiatement. Ibice biremereye cyane nibyo bihita birohama, nk'igice kiriho amapine indege ikoresha igwa, motori zayo, ibyo biba biremereye birarohama. Ibindi bice bitaremereye birimo n'amababa bishobora gukomeza kureremba igihe kirekire hejuru y'amazi. Un certain temps ou même très longtemps à la surface de l'eau. Iki gice kibaba cyaba cyaragenze ibirometero 1000 mbere yo kwisanga ku kirwa cya Réunion, ikirwa kiyoborwa n'Ubufaransa. Ubutabera bw'Ubufaransa bwahise butangira gukora iperereza kuri icyo gice. Icyo gice kibaba cyagejejwe Toulouse gishyikirizwa abakora iperereza. Et alors quand vous le regardez de près, iyo urebeye hafi ubona rifite ikibazo gikomeye utaranareba ibintu byinshi. Byatakaje igice kiba kiriho ibirango byaryo. il a perdu sa plaque d'immatriculation. Ibice byose by'ingenzi bigize indege biba bigomba kuba bifite ibirango bifite nimero kandi bifite aho byanditse. La seule instance dans laquelle on enlève Igihe cyonyine bashobora kuvana ibirango kuri kimwe mu bice bigize indege ni igihe yashemwe, icyo gihe biba ari itegeko. démantelé, décommissionné. Là, c'est obligatoire. Mu mwaka wa 2002, Malaysia Airlines yari yaguze Boeing 18 zimeze nka MH370. Muri zo hasigaye 6 zonyine, izindi zose zarashemwe, izindi zikodeshwa ku yandi makompanyi y'indege. Icyo gice kibaba cyaba cyaravuye kuri iyo ndege, byagenda gute ngo abantu bizere ko ari cy'indege MH370? Donc on est allé chercher des... Bagiye gushaka nimero imbere muri iryo baba, basanga ari nimero z'ibindi bice bari barishyizeho byakozwe n'urundi ruganda muri Espagne. En Espagne. Kuri nimero 12 zigaragara imbere muri iryo baba, umubare umwe wonyine niwo uhura n'inyandiko z'urwo ruganda rwo muri Espagne. Mu buryo butangaje, izo nimero zandikishijwe intoki kuri izo raporo, ikimenyetso kitagize icyo cyamara muri iri perereza ry'impanuka yaburiyemo abantu basaga 200. Moi je m'attendais pas à ce que la... Siniyumvishaga ko izo nimero zandikishijwe intoki muri raporo z'inganda zikorana na Boeing. Nubwo bimeze gutya ariko, raporo y'iperereza ry'Ubufaransa yanzuye ko iryo baba ari irya Boeing ya Malaysia Airlines. Ce débris, oui, il... Iryo baba nibyo byari irya Boeing. Ce débris... Byaba ryarakoze urwo rugendo rwose simbizi. Ese byaba ryaragejejwe hariya, ese ni iry'iriya ndege, simbyemera 100%, simbihamye. Sûr de ça. Mu bushakashatsi bwakozwe mu bice bizengurutse icyo kirwa, uretse iryo baba nta kindi kintu kijyanye na MH370 kigeze kigaragara kuri icyo kirwa. Nyamara ariko muri ako gace hagaragaye ibindi bice. Donc on a trouvé d'autres débris. Babonye ibindi bisigazwa ku kirwa cya Maurice no ku nkombe z'umugabane wa Afurika, Africaine. muri Mozambique, muri Tanzania cyangwa muri Afurika y'Epfo.
Il faut les prendre en bikwiye kwitabwaho nk'ibimenyetso by'inyongera bihamya ko indege yaguye mu nyanja y'Abahinde. considération. Birashoboka wenda, ariko si ibikorwa byo kwishakira byakorewe. Suite au premier débris, Nyuma yo kubona ibisigazwa bya mbere, hari abahanga benshi mu by'inyanja bakoze isesengura rishingiye ku bice bishoboka ko indege yaba yaraguyemo. Bakoraga isesengura rijyanye no kuyobya iyo ndege. analyse de dérive. Umwanzuro w'iryo sesengura ku kuyobya indege ugaragaza ko ibisigazwa byayo bishobora kuba byaboneka mu burasirazuba bw'ikirwa cya Madagascar. Ayo makuru amaze gutangazwa, imiryango y'ababuriye abayo muri iyo ndege biyemeje gutanga umusanzu mu bikorwa byo gushakisha kuri icyo kirwa. Donc on est allé là-bas avec les familles pour quelque part faire une... Twagiyeho hamwe n'indi miryango kugira ngo tuvugane n'ibitangazamakuru byaho, abaturage, abarobyi, tubabwira tuti hari ibisigazwa by'indege muri aka gace, tugomba kubibona. Nicyo twakoze. Voilà, donc c'est ça qu'on a fait. Muri ubwo bukangurambaga ariko bahuriyemo n'umuntu udasanzwe, Blaine Gibson. Uyu munyamerika yiyemeje gukurikirana bya hafi ibijyanye n'indege MH370 amaze kubona inkuru yayo kuri televiziyo. Ni umunyamategeko ariko nanone akaba n'umukerarugendo. Qui n'a pas vraiment... Ni umuntu udafite akazi, udafite umuryango, udafite ibibazo by'amafaranga, uvuga indimi esheshatu neza harimo Igifaransa n'Ikirusiya. Et ce gars-là... Uwo muntu ubuzima bwe bwose yabweguriye gushaka ibisigazwa by'iyo ndege. Voilà. Kuva agaragaye, Blaine Gibson ahora atungurana. Donc il voyage dans le monde entier. Ahora atembera hirya no hino. Ni nawe wavumbuye igisigazwa umunsi umwe yagiye kuri plage muri Mozambique abona igisigazwa. Kandi iyo akibonye abanyamakuru bose b'Amerika baba bari aho hafi. Sinzi impamvu ariko amara amasaha ku nkombe ashakisha ibisigazwa. Mbere yuko tujyayo yabwiye umunyamakuru wa France 2 ati hagomba kuba hari ibisigazwa muri Madagascar. Kandi azanye France 2 yabonye igisigazwa cy'indege. Il trouve un débris. Une règle. Quelle distance là entre les trous? Donc ce gars-là a trouvé plein de petits débris. Uwo muntu yabonye udusigazwa twinshi dushobora kuba cyangwa n'itubu tw'indege, ariko akora ibishoboka byose kugira ngo abone ibisigazwa. Pas mal de débris. Donc voilà. Nubwo yashidikanyaga, Gilles Watrelos yakurikiye Blaine Gibson muri urwo rugendo. Donc moi je vais dans un endroit, les Malaisiens vont dans un endroit. Njyewe najyaga mu gace kamwe, Abanyamaleziya mu kandi gace, Abashinwa bakajyana na Blaine. Yibaza uwavumbuye igisigazwa uwo munsi, nabari kumwe na Blaine ku yindi nshuro nanone. Yazanye imiryango bajya ku nkombe z'inyanja babona igisigazwa, afite amahirwe menshi uriya muntu. Il a beaucoup de chance ce gars-là. Tous ces gens qui ont la chance... Abo bantu bose bafite amahirwe iyo batembera ku nkombe bakabona ibisigazwa, ni ibintu bitangaje. Nakishimiye kumwenyura iyo nza kuba ntunganira umuntu wabaye cyane kubera ibyo byose. Ça à un moment donné, voilà. Ce qui est étonnant aussi sur Blaine, c'est que... Igitangaje nanone kuri Blaine ni uko afite abantu benshi aziranye nabo. Iyo agiye muri Australia yakirwa na minisitiri w'intebe, iyo agiye muri Malaysia yakirwa n'abaminisitiri. Njye sinabyiyumvishije, sinzi uko abigenza. Ni umuntu mwiza ufite amahirwe menshi kandi uziranye n'abantu benshi. Extrêmement chanceux, extrêmement bon, extrêmement connecté. Muri make, Blaine Gibson ni umuntu umeze nk'aho ari nyakamwe. Kuza kwe ku kirwa cya Madagascar byaba byarakozwe gutyo gusa, nta muntu wabashije gusubiza iki kibazo. Uko biri kose, Blaine Gibson amara amezi menshi ari gushakisha ibisigazwa by'iyo ndege. Ibyo azabona bizafatwa nk'iby'indege MH370 cyangwa Boeing. Ibyo bisigazwa nanone bishimangira umwanzuro wa raporo ya Malaysia uvuga ko indege yaba yaraguye mu nyanja y'Abahinde. Kuva mu ntangiriro z'iyi mpanuka, abahanga mu bya siyansi bo hirya no hino ku isi bashatse gusobanukirwa iby'iyi mpanuka, bihuriza hamwe mu cyo bise Independent Group. Bose hamwe ku mbuga zitandukanye batangiye gukora no kungurana ibitekerezo ku bice bitandukanye byaranze iperereza. Bose banenga raporo yatanzwe na leta ya Malaysia ndetse n'ikoreshwa ry'amakuru yatanzwe na sosiyete Inmarsat. Amakuru ya Inmarsat ntacyo yari amaze kuva rugitangira. Rimwe yabaga avuguruzanya, ubundi akaba atagira icyo afasha cyangwa akaba ari ibihuha. C'est pas notre point de vue. Il y a... Ntabwo ariko tubibona. Hari amakuru menshi yadufasha kubaka igitekerezo cyacu ku nzira nyayo indege yanyuzemo. Semble réaliste.
itsinda ry'abafaransa ryitwa Capsio rihuza abahanga mu by'indege bashishikajwe n'izimira rya MH370. Bose ni inzobere muri uru rwego. Mu gihe cy'amezi menshi mu kiruhuko cyabo, izi nzobere zagiye zisesengura agace ku kandi raporo yakozwe na leta ya Malaysia. Bongeye gusubiramo imibare, bongera gusoma imyanzuro yose yatanzwe kuri iki kibazo. Igitekerezo cyabo gishobora gutanga izindi ngingo zirushijeho zafasha gusobanukirwa izimira ry'amabere ry'indege MH370. Itsinda ry'abanyamakuru ryahuye na babiri mu bagize Capsio, Jean-Marc Garot na Jean-Luc Marchand. Donc ça, c'est effectivement des gens extrêmement... Abo ni abantu bafite ubushobozi kandi bavuze bati dushobora kubona ikindi gitekerezo cy'inzira indege yanyuzemo. Une autre trajectoire. Donc, on a fait l'hypothèse d'une trajectoire. Bagize igitekerezo cy'inzira ihuye n'uburyo bw'imiterere y'ikirere hagamijwe kwihisha. Se cacher. Nyuma bageze ku kintu cyoroheje kandi kirimo kuri. Niba indege yarashimuswe, nuko hari barushimusi b'indege bari bayirimo. Byasabaga kwihisha kandi kubigeraho bivanze n'abagenzi basanzwe. On s'est dit à chaque point important. Twibaza kuri buri kintu cyose twishyira mu mwanya w'umupilote. Bitewe nuko nta wari uzi uwagombaga gutwara iyo ndege icyo gihe, n'iki yagombaga gukora. Qu'aurait-il fait? C'est quand on détourne un navire. Iyo bashimusa indege si ukugira ngo ujye gutakara mu nyanja y'Abahinde, ni ukuyijyana ahantu runaka. Quelque part. Bitandukanye n'imyanzuro ya raporo ya Malaysia yashingiye ku isesengura ry'amakuru bivugwa ko atizewe ya sosiyete Inmarsat. Itsinda Capsio ryahisemo gukoresha ubundi buryo. Abarigize bakoze iperereza ryimbitse kandi rishingiye ku kuri buri wese yabona, by'umwihariko inzobere mu by'ubumenyi bw'indege. Comme des enquêteurs avec une boussole nk'abakora iperereza twibajije kuri buri kintu cy'ingenzi. Niki cyabaye, niki cyaba cyarabaye, kubera iki, hanyuma tugereranya ibisubizo n'amakuru yatanzwe na Inmarsat. Avec ces fameuses données Inmarsat. Ibi birahura ingingo ku yindi. Mu kwishyira mu mwanya w'abarushimusi baba bari mu ndege, itsinda Capsio ryabonye inzira yindi ishoboka hifashishwa amakuru yatanzwe na sosiyete Inmarsat. Igitekerezo cyabo kiroroshye. Ku bwabo barushimusi bari mu ndege bafashe ubugenzuzi bw'indege bagamije kwisubiza ari uko hari imfungwa zirekuwe. Kugira ngo bakore iryo hererekanya, bagombaga gushaka aho bamanura indege. Bari bafite icyerekezo n'umugambi bihamye. Gusa mbere yo gufata ubugenzuzi bw'indege byabasabye kuyigendamo. Ni ibintu bitagoye iyo uzi ko umutekano wo ku kibuga cy'indege cya Kuala Lumpur udacunzwe neza uko bikwiye. Ni ukuvuga bamwe muri barushimusi baba barinjiye mu ndege binjiranye n'abagenzi, ariko undi rushimusi we akaba yarinjiriye mu cyumba kigenzurirwamo ikoranabuhanga ry'indege kiri mu gice cy'imbere cy'indege. Kwinjiramo hari uburyo butatu: kunyura mu bubiko bw'imitwaro, kwinjirira abashinzwe kuzimya inkongi banyura kuko hatajya hafungwa, cyangwa mu muryango uri inyuma y'aho abapilote bagenzurira indege igihe iri mu rugendo. Akazi k'uyu rushimusi kaba kari ako guhagarika uburyo bw'itumanaho igihe runaka kizwi, ku buryo bituma indege itongera kuboneka ku ikoranabuhanga igenzurirwaho. Kugira ngo abigereho, byaba byaramusabye gufunga imiyoboro myinshi y'amashanyarazi ibuza indege gukomeza gukoresha zimwe muri za porogaramu zayo. Icyiza kuri bo ni uko uhagaritse ibyo byose bihita bihagarika na za rukuruzi z'urugi rw'umutamenwa ufunga icyumba gitwarwamo indege bakaba bakinjiramo. Twibutse ko kuva tariki 11 Nzeri 2001 umuryango w'icyumba gitwarwamo indege uba ufunze n'urugi rw'umutamenwa rufungukira inyuma hifashishijwe kode cyangwa imbere y'umupilote yamaze kumenya umwirondoro w'umuntu ushaka kwinjira. Uhereye aho barushimusi baba baratangiye kugenzura indege bagahita bayisubiza inyuma. Mu kwirinda ko igisirikare n'abagenzuzi b'indege bamenye ibyabaye, baba baratwariye indege hejuru y'imipaka ndetse bakiyoberanya mu zindi ndege zari mu kirere. Mu gusohoka mu nkomane ya Malacca bava mu kirere kigenzurwa na radari z'igisirikare cya Malaysia, barushimusi baba barongeye gusubizaho amashanyarazi muri iyo ndege. Itsinda Capsio ritekereza ko byaba byarakozwe kugira ngo abagenzi badakomeza kugira ubwoba. Ariko ibyo ngo byaba byaragize ingaruka barushimusi batari batekerejeho. Gusubizaho amashanyarazi
byaba byaratumye uburyo bwose bw'itumanaho hagati y'indege na satelite bwongera gukora, ari nabyo byatumye satelite ya Inmarsat ikomeza kubona ibimenyetso by'iyo ndege ariko barushimusi batabizi. Nyuma yo gusohoka mu nkomane ya Malacca, iyi ndege yaba yarakomeje urugendo yerekeza mu majyepfo y'ikirwa cya Sumatra. À ce moment-là, il fallait qu'ils descendent en dessous de la couverture radar. Icyo gihe byari gusaba ko bamanura indege munsi y'igice radari z'abanya-Indonesia zishobora kurebamo, kandi abanya-Indonesia bavuga ko kurinda ikirere cyabo kurusha abanya-Malaysia. Les Malaisiens. Il va descendre à 10 000 pieds. Et puis, bamanuye indege kuri metero 3000, hanyuma kuri metero 1500 ari naho yakomeje kugendera. et se mettre en croisière à 5 000 pieds. Inzira ivugwa n'itsinda Captio ihura neza n'amakuru yatanzwe na sosiyete Inmarsat, ariko aho gushingira ku muvuduko n'ubutumburuke nk'uko Inmarsat yabikoze, Captio yarebye ku butumburuke ntiyita cyane ku muvuduko. Twaribwiye tuti bashaka kumanura indege kuko ibyo byose babikoze birinda ko bagongana n'izindi kugaragara kuri radari. Icyo bashakaga ni ukugeza indege hasi nta kibazo bagize. Icyerekezo cyabo cya nyuma kure cyane y'aho ibikorwa byo gushakishiriza indege byakorewe mu nyanja y'Abahinde ku kirwa cyitwa Christmas Island, akarwa gato cyane k'igihugu cya Australia. Alors il y a une question d'ailleurs. Ikibazo kibazwa ni ukubera iki batakomeje imbere, kubera iki bava Kuala Lumpur batagiye ku kirwa cya Christmas Island. Ni ukubera ko Christmas Island iyo ubaze cyangwa ukareba gahunda z'amakompanyi y'indege ajyayo ku manywa, nta ndege ijya kuri iki kirwa nijoro. Ni ukuvuga ko bashaka kugerayo ku manywa, kandi iyo banyura muri Indonesia ntabwo bari kuba baragiye kure. Nibyo koko igisirikare cya Indonesia kirwanira mu kirere cyashoboraga wenda gukurikirana iby'iyi ndege cyangwa ikaba yanaraswa. Ni no mu gihe kuko kuva tariki 11 Nzeri 2001 guverinoma nyinshi ntabwo zari kuzuyaza gufata icyemezo nk'iki. Donc ils ont fait le tour. Bahisemo kuzenguruka kugira ngo bagereyo mu rukerera kuri Christmas Island. Christmas Island. Gusa hari ikintu kimwe barushimusi b'iyi ndege baba baribagiwe kijyanye no kunywa amavuta cyane kwa moteri y'uburyo bw'indege. C'est non seulement la ntabwo ari ukunywa cyane gusa, ahubwo biranagoye kugereranya ingano y'amavuta yakoreshejwe iyi ndege igendera ku butumburuke bwo hasi. Mu guhindura ubutumburuke ariko umuvuduko udahindutse, moteri z'iyi ndege zakoresheje kerosene nyinshi. Habura ibirometero 180 ngo barushimusi bageze indege kuri icyo kirwa, reservoir z'indege zasaga n'izashizemo kerosene. Baburaga ibirometero bibarirwa mu ijana ngo bagere mu majyepfo ya Christmas Island. Kugira ngo bamanuke ku kibuga ubusanzwe kiri ku gasozi, byabasabaga ko binjirira mu majyepfo. L'avion tournait. Indege yarakataga. Amakuru ya Inmarsat agaragaza ko yari mu kirere. Ni ukuvuga yari mikata, kandi dutekereza ko yakataga cyane ku buryo reservoir y'uburyo yaba yarahise ishiramo kerosene. Probablement c'est vidé. Moteri y'uburyo yaba yarahise ihagarara. Kugira ngo indege itagira ikibazo, moteri y'ubumoso yaba yarakoze ku gipimo cyayo cya nyuma, bigatuma ikoresha kerosene yose yari isigaye. Indege icyo gihe yaba yaratanze ikimenyetso kuri radari, ni icya gatandatu ari nacyo kibanziriza icya nyuma. Ibi birahura neza n'amakuru yatanzwe na Inmarsat. Muri ako kanya uburyo bw'indege butabaza bwaba bwarifunguye bugatanga amashanyarazi mu bice by'indege birimo na Satcom yahise itanga ikimenyetso cya 7 kuri satelite ari nacyo cya nyuma. Moteri zombi zitagikora, urugendo rw'indege rwaba rwararangiriye aho, bikaba ngombwa kwigwa mu buryo butunguranye. Pour nous, dutekereza ko aho yaguye atari kure cyane y'ikirwa. 7 degrés est. Ku bw'izo nzobere za Captio, hafi y'icyo kirwa niho haba hari ibisigazwa by'indege ya MH370. Ugendeye ku butumburuke bwo hasi indege yagurukiragaho, aho gushakishiriza ni hato cyane ugereranyije na kilometero kari 120 abanya-Australia bashakishirizagaho. Ni ahantu hafite ishusho ya kare, metero 2700 kuri 2700. Ni ukuvuga kilometero kari 5500. Inzobere za Captio zigaragaza ko indege yaba yaragerageje kugwa igitaraganya. Donc en gros il a dû se casser. Muri make yaba yaracitsemo ibice bitatu, igwa mu mazi, uduce duto twayo tuvaho nyuma. À la fin. Utwo duce twaba ari two twakomeje ku nkombe, kimwe n'igice kibaba cyatoraguwe ku kirwa cya Réunion.
mu kugaragaza ishingiro ry'igitekerezo cyabo, inzobere za Captio byabaye ngombwa ko zisuzuma uko kuyobya indege zireba no ku makuru yose ajyanye n'iteganyagihe ry'icyo gihe, ari nabyo byabagejeje ku kirwa cya Christmas Island. Banasuzumye ibinyabuzima byo mu mazi bitagira urutirigongo ndetse n'uburyo igice kibaba cyatoraguye cyari cyangiritse, ibintu bisobanura ko indege yagushijwe igitaraganya. Ibi nanone bihura neza n'igitekerezo cyabo. Gusa hasigara ikibazo kimwe: kubera iki barushimusi b'indege bahisemo ikirwa cya Christmas Island? Dutekereza ko ushaka guhererekanya abantu wafashe bugwate wabikorera mu gihugu gifite demokarasi. Kandi Christmas Island ni ikirwa cya Australia, igihugu cyiza ku isonga mu kugira demokarasi muri ako gace, hakaba ari ahantu hari kuba heza mu guhererekanya bafashwe bugwate. Izihe ngwate, kubera iki? Ibyo ntitwabimenya, ariko ntitwashatse kubimenya kandi ntituzabishakisha. Abagize itsinda Captio bavugwaho ubunyamwuga mu bijyanye n'indege, bakaba badakora politike. Nta muntu wigeze wigamba gushimuta iyo ndege. Birenze ubwenge bw'umuntu gutekereza ko iyo ndege yashimuswe ntihagire ubyigamba. Ninde waba warashatse gushimuta indege yari yiganjemo abagenzi b'Abashinwa? Ubushinwa bwonyine nibwo wenda bwasubiza iki kibazo. Gusa ariko nanone leta ya Malaysia ntiyigeze yita kuri iki gitekerezo cy'inzobere z'itsinda Captio. Izi nzobere mu mwaka wa 2018 zasobanuye igitekerezo cyazo imbere ya Royal Aeronautical Society, sosiyete y'Abongereza ikora ubushakashatsi ku kirere n'indege. Inzobere zari zihari zashimye icyo gitekerezo, zinagaragaza ko ari akazi gakomeye kakozwe. Iki gitekerezo cyaba kizongera kubyutsa ibikorwa byo gushakisha ibice by'indege MH370, ahazaza wenda hazabisobanura. Ese baba baratubeshye? Birashoboka wenda, kuko hari byinshi bitarasobanuka. Bite by'umuzigo wavuzweho kuba wari guteza ibibazo muri iyo ndege? Bite bya radari z'igisirikare cya Malaysia zabonye iyo ndege ishimutwa ryayo rikiba? Hanyuma Blaine Gibson ni umutangabuhamya wo kwizera. Uyu munsi haratekerezwa ibintu bibiri: ishimutwa ritigeze ryigambwa n'iry'ubuyobozi bwa Malaysia bwemeje, cyangwa se nanone kuba iyi ndege yaba yararashwe n'abasirikari bari mu myitozo mu nyanja y'Ubushinwa. Mu buryo butangaje, Ubushinwa bwari bufite abaturage 154 muri iyo ndege, ntibwigeze bugaragaza ko hari iperereza bwaba bwarakoze. Ibihugu birebwa n'iki kibazo byamaze kugishyira ku ruhande, uretse Ubufaransa kuri ubu gikora iperereza. L'autre chose qu'on peut attendre, c'est comme je suis persuadé. Ikintu dushobora gutegereza ni nk'uko mpamya ko abantu bazi ko byagenze. Wenda hari umunsi tuzabona umuntu uduha amakuru nyayo, umuntu ugiye mu kiruhuko cy'izabukuru, umuntu wicuza, umuntu ushaka kuvuga ku mpamvu imwe cyangwa iyindi ishobora kuzabaho. Donc ça peut arriver. Kugeza ubu ababuriye ababo mu mpanuka y'iyi ndege ntibarahabwa ibisobanuro bifatika ku izimira ry'amayobera ry'iyi ndege. Bamwe muri bo bafashe gahunda yo kwishakishiriza ukuri kuri aya makuru, bashaka ibimenyetso hirya no hino. Ukuri bazageraho bakumenye. Nitwa Cyprien Ngendahimana. Mwakoze kubana nanjye muri iki kiganiro. Dusubira ubutaha.